abakinnyi bashyashya twaguze n'abakinnyi beza reka ko buri mwanya hariho abakinnyi babiri babiri kandi bakomeye nta kabuza nka ekipe dufite ndumva nta rwitwazo tugomba kuba ibyishimo nk'uko mubidusaba abafana nk'uko mubidusaba komite kuko ekipe dufite ni ekipe nziza nkeka ko tutazagira urwitwazo twitwaza twavuyemo kuko dufite ubushobozi bwo kuba twagera muri quart de finale ndetse tukanaharenga. Sezishize twitwaye neza nk'abakinnyi abenshi baragiye ariko abahari barabizi urugamba twarwanye urugamba rutoroshye aho twagezeho ekipi turusha amanota 18 muri rusange ntabwo abafana abantu bose bagezeho batuvaho bumva ko bitashoboka ariko twe nk'abakinnyi kuko tuba tuzi situasiyo y'umupira twumvaga ko bishoboka ndetse na komite yari ihari ndetse na Sadat na Tade na Trump batubaye hafi ndetse na Sitoni batubaye hafi baturwanaho babitwumvisha ko tugomba gutwara igikombe natwe nk'abakinnyi tugeraho turabyumva ibyo batugombaga barabiduha baturwanaho ndetse tugeraho dukuraho ariya manota 18 dutwara igikombe. Icyo nabasaba rero nk'abakinnyi bashyashya mu kubaha ikaze Rayon Sports ni ekipe nziza biragoye kuva muri mukeba ukaza muri Rayon Sports uba wumva ari ibintu bigoranye ariko uzagenda muyibona ni ekipe nziza inagiye imaze kuyimenyera nzi ibyiza byayo ariko namwe ni ikaze ndi kubaha kuko Rayon Sports mu muryango mugari ndetse niyo uje wumva ufite imitima ibiri ugeraho ukayikunda ku ngufu ntabwo biba byoroshye ariko urayikunda kuko Rayon Sports iyo utsinda biba byiza nanone iyo utsindwa ntabwo ari byiza ntabwo twabica ku ruhande kuko Rayon Sports ni nziza iyo utsinda kandi iyo utayihariza ibita nk'uko bikwiye biragora. Imigabo n'imigambi mwadusabye twe nk'abakinnyi amateka twakoze yo kugera muri kimwe cya kane uko mwabidusabye tuzabisubiramo kuko twagiye tuganira n'abakinnyi bashyashya yewe n'abagenzi banjye bakeya barabizi ibyishimo twavuyemo turi mu matsinda ni byiza iyo utarahagera ntabwo wakumva ibyiza byabo ariko nkatwe twahageze turabizi tuzi ibyiza byabyo niyo mpamvu tugomba kurwana uburyo twasubira. Turashimira ubuyobozi abakinnyi bashyashya twaguze n'abakinnyi beza reka ko buri mwanya hariho abakinnyi babiri babiri kandi bakomeye nta kabuza nka ekipe dufite ndumva nta rwitwazo tugomba kuba ibyishimo nk'uko mubidusaba abafana nk'uko mubidusaba komite kuko ekipe dufite ni ekipe nziza nkeka ko tutazagira urwitwazo twitwaza twavuyemo kuko dufite ubushobozi bwo kuba twagera muri quart de finale ndetse tukanaharenga. Narangiza nshimira komite kuko kugeza ubu ngubu nta kibazo nk'abakinnyi ibyo tubagomba
ugerageza kubidukemurira nkatwe nk'abakinnyi rero ni deni muri kudushyiraho natwe rero kugira ngo turikemure turabanza tubashimishe ku cyumweru kuri ya match ya El Hilal reka ko ngomba no kubatumira abafana muzaze kuri uyu munsi twe nk'abakinnyi ibyo tutabahaye muri Sekafa twasobanuye ko tutari twaramenyeranye ntabwo twari tuziranye kuko byarumvikanaga abakinnyi ntabwo twari tumenyeranye ariko kugeza ubu ngubu imyitozo tumaze kuyikora turayikora tumeze neza nta rwitwazo nk'abakinnyi reka ko kuri uriya munsi tugomba kubaha ibyishimo byanga bikunze kandi tuzabaha ibitego biri hejuru y'igitego kimwe ku buryo tuzajya murakoze mukomeze kugira umunsi mwiza.